reka ntangire mvuga yuko ari akazi katoroshye kuko kuyobora ekipe ikunzwe n'abantu benshi ntago ari ikintu cyorohera uwo ari we wese. No kuvuga ngo umupira w'amaguru tuyobora aka kanya cyangwa se ikipe y'umupira w'amaguru tuyobora ni ikipe ziba zishingiye ahanini ku marangamutima y'abafana, aho buri cyemezo cyose ugiye gufata uba ugomba gutekereza kuri abo bose bafite ayo marangamutima. Navuga yuko rero mu mezi 8 ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye, ariko abantu bakomeje gukora ibyo bagombaga gukora kugira ngo ikipe ibeho, igire abakinnyi, igire staff technique, igire ubuyobozi, yubake umurongo migari cyangwa se structure za ekipe, yubake ibyo byose, ariko binashingiye yuko mu mupira udatsinda udashobora koroherwa n'ibyo urimo gukora. Resultat yacu rero navuga yuko atari mbi, ariko ku rundi ruhande navuga yuko bitari byoroshye. Muzi ko twahinduranyije abatoza mu gihe gito cyane, muzi ko ubuyobozi bwagiye buhindagurika. Navuga yuko wenda atari ubuyobozi, bamwe mu bayobozi bagiye bahindura imyanya, abakozi guhindura structure zari zihari, kubaka inshyashya. Ntago cyari ikintu cyoroshye, ariko icyo nizera kandi mbona gikomeye ni support dufite y'abafana n'abakunzi ba Rayon Sport, aho usanga badushyigikiye mu buryo bumwe no mu bundi. Ibyo rero bikaduha ingufu ndetse bikaduha n'icyizere gituma tunakomeza guhatana cyangwa se gukora ibishoboka byose kugira ngo ekipe ya Rayon Sport itere imbere. Navuga yuko rero muri ayo mezi 8 resultat ntabwo ari mbi, turi ku mwanya wa 2 muri shampiyona nk'abareyo. Iyo mvuze ngo kuyobora abantu nyine bafite amarangamutima, aka kanya hari abatabyumva yuko ari byo, nanjye ubwanjye sinumva ko ari byo kuko umwanya nshaka ni uwa mbere, ariko turi ku mwanya wa 2, turacyari mu gikombe cy'amahoro. Navuga yuko tuzakomeza gushyamo ingufu kugira ngo tugitware. Hari amashampiyona anyuranye tuzitabira, yaba iya Sekafa izaba mu mwaka utaha, wenda iki cyorezo kiba kiduhaye agahenge, ndetse n'ibindi bikorwa binyuranye bya ekipe. Mu by'ukuri rero navuga yuko mu mezi 8 hari byinshi twabonye, ariko nk'uko wari ubivuze, hari ibyo ubutekereza ariko kubishyira mu bikorwa bikaba ikindi kubera wenda impamvu zinyuranye. Ibyo nabyo ntibyabuze, hari imbogamizi zinyuranye zagiye zibaho, guhinduka kw'abayobozi, burya aba vice president babiri kugenda mu gihe cy'amezi 8 cyangwa se na mbere yaho gatoya, ntabwo ari challenge yoroshye, kandi wari wizeye yuko muzafatikanya urugendo rurerure mugiye gutangira, bazaguha ingufu. Guhinduka kw'abakoca ni ikintu ntavuga yuko cyari kutworohera, ni ibyemezo byabaga bikomeye, ariko ari ngombwa yuko bifatwa. Ibyo byose rero navuga yuko byadukomye mu nkokora mu migabo n'imigambi twari dufite. Kandi ntanga urugero, niba nari president wa Rayon Sport, ntekereza yuko nzashyira ingufu nyinshi cyane muri administration na finance, wenda vice president runaka akanyunganira muri technique n'abakinnyi, uwo munsi akagenda, iyo agiye birumvikana yuko hahandi za ngufu wagomba gushyira muri ya kote ya administration na finance, ujya no kuzisiranganya no muri technique n'abakinnyi n'ibindi bijyanye nabyo. Burya rero ikintu cyose kibaye ntago kiba cyoroshye. Urundi rugiye navuga n'abakoca. Iyo umukoca utekereje ko aje kugira ngo mufatikanye kubaka ikipe ifite umukino runaka, ukabona bidakunze, mu mezi agera kuri 5 ndumva twaratandukanye na Robertinho, dutandukana na Martinez, dutandukana na Ovambe, ubu hari Kasa. Umva rero abantu ugereranyije mu kijyanye cy'ame buri mukoca yatozaga wenda amezi 2. Umva rero ntago wahita uvuga ngo ufite ya stability cyangwa se ya stability iri mu kibuga. Mu kibuga abakiburamo
wa mukino dushaka kandi uwo mukino niwe uduha byose ariko ntivuga kuri ibyo ngibyo hari imishinga dufite kandi twanatekereje kuva tujya ku buyobozi nayo itaburiye imbogamizi hari imishinga yo kubaka stade hari umushinga wo kubaka stade umushinga munini cyane aka kanya wo navuga yuko nta n'imbogamizi uragira kuko uko twabiteguye niko bigenda biba mu myaka twihaye imyaka 2 ya mobilisation yaba y'amafaranga ndetse n'ibitekerezo n'abafatanyabikorwa iyo myaka 2 yo turacyayirimo kandi ubona etat d'avancement yabyo igenda neza aho ubona yuko nta kibazo biteye hari abafatanyabikorwa banyuranye hari uburyo abarero twishyiriyeho bwo kugira ngo tujye dufasha ekipe yacu tubicishije muri consommation dukora dukoresheje ya card twita MK card iyo yo navuga yuko ari nk'umwana wavutse wicara ku kibero cy'umubyeyi ejo agakambakamba kazagera agatangira guhaguruka guhaguruka akagwa kongera agahaguruka iyo nayo iracyari mu nzira ingufu tuyizeyemo ntago turazigeraho ariko niyo nzira navuga yuko nta kiraba ikibazo cyane navuga ko bafatanyabikorwa basanzwe imyumvire nyine yarahindutse y'imyumvire ubuyobozi buhindutse hagiye n'imyumvire cyangwa se imikwane nayo ihinduka abo nabo ugasanga wenda batarajya muri wa murongo twifuzaga nk'ubuyobozi bushya bwa Rayon Sport ariko twizera yuko bizakunda ariko icyizere kirahari icyizere kinini nkishingira ku bakunzi ba Rayon Sport mu kuri nkijya ku buyobozi abantu barambwiye agati Rayon Sport yitsinzwe rimwe abafana igihano bagwa no kutagaruka ku kibuga ariko gutsindwa twaratsinzwe nka komite sina rimwe sina kabiri ariko abafana ntago batuvuye inyuma ni ikintu cyantangaje cyane ni icyizere kinini bampaye ndetse niyo ndyamye nicyo ngiye gukora cyose nibuka ko uwo mwenda bawunshyizemo ni ukuvuga ngo wenda reka ntanga urugero rwa hafi igihe twatsindwaga na Sunrise hano i Kigali twagombaga kujya gukina Rubavu ariko natunguwe cyane no kubona n'abafana n'abakunzi ba Rayon Sport baduherekeje mpaka Rubavu nabajije bamwe mu bantu se b'abantu ko bataduhaniye kuva kuri iyi match batubwiye ati nuko bagusapotinga nuko basapotinga komite bigaragaza yuko imyumvire y'abakunzi ba Rayon Sport imaze guhinduka aho batagomba guhana ubuyobozi muri urwo rwego ahubwo tugomba gufatikanyiriza hamwe kugira ngo amakosa aba yabaye ahinduke nanisegura nkuko nabivuze n'ubundi intsinzwi twagize muri phase ale ndetse no muri phase retour bya championnat tumaze gutsindwa match 3 no kunganya muri Rayon Sport byabingana no gutsindwa tumaze no kunganya nka 3 cyangwa 4 ibyo byose mbisabira imbabazi abakunzi ba Rayon Sport kuko mu byo ntifuzaga mukuri numvaga ibyo bitarimo kandi tugomba gufatikanyiriza hamwe kugira ngo dukore difference cyangwa se duhindure ibyo byose murakoze so Sidi karakoze cyane umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport aduhaye nyine experience ntago ari ibihe byoroshye wa mugani n'iminsi ko nirukanka bo mwari mwatangiranye urugenda benshi ntabwo mukiri kumwe yaba muri komite nshingwabikorwa ya ekipe yaba muri staff technique ahubwo umuntu yavuga ko hari bo mugize amahirwe muri kino gihe gishize buretse ko harimo bamwe bagiye bagenda bakagaruka ariko ntabwo habayemo umuvuma cyane no mu bakinnyi bagenda wenda benshi ngo uvuge Rayon Sport ko itakajemo abakinnyi ariko niko bimera kwisa abantu bamwe babaza bagenda hari experience rero umaze kubona ariko wenda mu magambo make kuko ntabwo turi buze guheranwa hanini n'ibyahise uyu munsi turasa nkaho dushyira kito cyane kubihari kuri ubu ndetse no kumishinga mufite mu gihe kiri imbere ariko nk'ikintu cyabagoye cyane kuruta ibindi cyangwa se ikintu cyabatunguye kuruta igihe mumaze muri umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport mukaba mwanacika intege cyangwa se mukavuga muti ikintu cyinshi intege no kugenda kw'abatoza no gutakaza abayobozi ni ikihe kintu perezida kugeza kuri ubu ngubu cyaba cyarabakomye mu nkokora ikintu ngiye mbona cyantunguye kandi ntari niteguye no kutumvikana n'abayobozi twatangiranye
icyo kintu cyarantunguye kiranambabaza cyane ko abo bayobozi abenshi nari nagize uruhare rwo kubavetinga cyangwa se kubishakira kugira ngo tuzafatikanye ubuyobozi. Rero kuba bitarakunze biri mu bintu byantunguye, icyo ni icya mbere. Binantera nyine icyo kibazo cyo kutabona yuko ndi kumwe nabo muri icyo gihe. Ikindi kintu rero navuga cyantunguye ni support nabonye y'abakunzi ba Rayon Sport. Mu kuri iyo nkoze evaluation itari nini cyane, nta ukundwa na bose, ariko mu bakunzi ba Rayon Sport aka kanya nishimiye uko banyakiriye. Ndavuga bakunzi babandi basanzwe rwose, wa undi wimvira Rayon Sport akiyumvira ikipe ye akumva yishyize ku mutima. Natunguye cyane na support bampaye muri aya mezi 8, ndetse nanabibashimira, binankora ku mutima, bikanampa imbaraga zo kugira ngo mbe nagira icyo nakora kubera Rayon Sport no kubera iryo deni bashyizemo. Byari ibihe bigoye, gutakaza abantu mutangiranye urugendo kandi ari we wabihitiyemo mu gataga. Ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye, ni n'ikintu sometime ubundi ni gake cyane mbura ibitotsi. Burya mu bantu banzi ba hafi bazi yuko amasaha y'umugoroba mba ndi mu rugo, kandi icyo mba ngiye gukorayo akenshi ni ukuruhuka. Ariko muri iriya situation hari igihe nanaburaga ibitotsi. Iyo wabaga uri kumwe n'umuyobozi ukabumva mu kanya ntimurimo kumvikana, ukumva hari ibyo mutegura gukora birimo kujya hanze, kumva imigambi mufite iracibwa inyuma, hakagira abayisenya kandi muri kumwe. For sure ni situation yanatuma ubyuka mu gitondo ukavuga uti bya bintu ko ntabihemberwa, ko nta ndonke mbibonamo, ko ntaki, ukabana bitukirukanka. Ariko nyine kigeze ubitekereza ntago wa mugani wabivamo rimwe na rimwe rya abayobozi nk'uko ngo Jarick abafasha babibabwira, ufite ukumva umufasha babwira atari kubura ibitotsi, ubundi ari ibintu by'urukundo byigeze bigeraho. Navuga yuko hari situation zagiye zigeramo umuntu akibaza ngo ubundi no kubera iki, ariko iyo wibajije kubera iki ubona n'igisubizo. Igisubizo kiba kubera ko ukunda ikiyoboye. Ndabizi n'abanyamakuru benshi mujya mubimbwira yuko ntajya nihanganira kenshi umuntu watatse Rayon Sport namusubiza rwose, ubona harimo uburakari rimwe na rimwe. Iyo rero kubera iki, igisubizo kita kiba yuko uyoboye icyo ukunda. Ni ukuvuga ko ukunda Rayon Sport bihita biruta ibyo bibazo byose. Ariko nk'umuntu Sidike, nk'umuntu ntago wananirwa, ntago wabura wa mutima wo kuvuga utari ku bundi ndimo kuruhira iki, kuko hari ibi situation ugeramo ukavuga uti si umushahara ndimo gukorera, si amafaranga ndimo gukuramo, ahubwo nayo ufite aragenda, si iki runaka, ese ndata n'umutwe kubera iki. Ariko nyine kubera rwa rukundo umuntu aba akunze ekipe yihebeye nka Rayon Sport, umuntu yakunze atanaza ubwenge, uko twakuze dusanga tuyikunda, bigatuma ugira wa muhate. Ariko na ya support nakubwiraga y'abakunzi n'abafana ba Rayon Sport ikakurema agatima, n'umuryango birumvikana, n'umuryango ukakurema agatima. Umuryango wanjye ndawushimira cyane. Mu bibazo nk'ibi byose dufata ikintu kimwe. Hari theatre njya nkunda kumva wenda yitwa Urunana, ntago abantu benshi bayizi. Abamo umuntu yitwa Bushombe na Kankwanzi. Ni abantu bahora bumva ikintu kimwe, aho mberukira bahoraga bumva ibintu kimwe. N'umuryango wacu rero ntago tunyuranye. Iyo turi muri urwo rugendo, yaba umugore wanjye cyangwa abana banjye, nyine tuba turi muri urwo rugendo. Support iba ari full, iba ari 100%, nabyo bikaduha amahirwe n'umutima wo kugira ngo abantu bakomeze bubake. ubwo ikintu cyambere dukuyemo kinini ni uko ibibazo by'abantu no mu buzima busanzwe bahura nabyo, ariko ubwo kugeza hari noneho urukundo nirwo rutuma ndetse na support y'umuryango, ariko support y'umuryango byense no kugira icyizere ko nibyo bintu
umuyobozi ubundi nyine buryo umuyobozi nyawe cyangwa umugabo nyawe agaragara n'igihe hari izo challenge araza kuzisimbuka gute nibwo biba bigomba kugara. So akenshi rero wenda n'uyu munsi turaza no kukitsaho cyane, abantu baravuga bati Rayon Sport iba hite, Rayon Sport wenda turaza no kugira tuti ba hite muri kino gihe, ariko Rayon Sport kugira ngo ihangane hari afatanya ibikorwa tubona ifite, hari abo tuba twumva ngo ishobora kuganira nabo n'abandi batandukanye. Hari igihe twumva ukumva Rayon Sport umuntu akubwiye ati ikoresha miliyoni 35 ikoresha ihemba yanga yagira gute. Niba atari ibanga, hari abakunzi ba Rayon Sport hirya no hino badukurikiranye, Rayon Sport iba hite turuka tariki y'amezi ya tariki 30 ikoresha ibingana gute, ese bivaga na yeko niyo kipe kugeza none ahangaha n'izindi kipe zitangiye kuzamuka nka Gasogi ndetse na Heroes. Sinzi niba ndi Sidiki itegamiye kuri leta tukaba dufite mu cyiciro cya mbere. Aya ni izo ngizo ni ebyiri zizamutse zisa nkaho zidafite support ya leta mu buryo buri direct cyangwa mu buryo bwari bwo bwose leta isupporting uwo ari we wese no gutanga aho hantu ho gukorera we naho bakinira ni ibibanza bya leta, naho leta ikinira no umutekano n'abo bantu baza n'abapolisi barinda umutekano n'aba leta, ariko mu buryo bw'amafaranga financièrement boza direct nizo kipe eshatu dufite zidakura kuri leta direct. Mukoresha ibingana gute mu bikurahe? Jarike hari ikintu uhereyeho nakunze no kubivugana mbere y'igihe, uravuze uti niba atari ibanga reka mbivugire kuri izi mikoro, nta nibanga nzajya muri Rayon Sport. Impamvu ni iyihe? Rayon Sport ni ekipe y'abaturage, ngiye kuvuga ya Rwanda ariko hari igihe wenda iyo terimi ifatwa ukundi, ariko reka mvuge ngo ni ekipe y'abaturage. Uwo muturage wese afite uburenganzira bwo kumenya amakuru kuri ekipe ye. Niyo mpamvu uko tuzajya tubibasha kose tuzajya tubibatangariza nta banga dushyizemo. Ikibazo warumbaje ati bayihwite, icyambere navuga nuko Rayon Sport iri mu ma ekipe makeya mu Rwanda atabona support ziri direct za guverinoma, kandi ikaba ibayeho mu buryo bumwe no mu bundi. Uko ibayeho rero, mbere yuko mvuga aho ikura, navuga yuko uko ibayeho ni nk'ikipe zose igira dépense zihoraho ku munsi ku wundi, isaha ku yindi, kuva dutegura umukinnyi kugera ageze mu kibuga. Burya kugira ngo umukinnyi agiye mu kibuga hari byinshi biba byabibanjirije. Icyambere ni kuba hari bibanzizwa nuko umurokrita, iyo nta masezerano mufitanye, kuri iyi manda yacu ndumva twararokrise abakinnyi bagiye ku 19, bivuga ngo hari abaye bahari barangije amasezerano babaye rokrite, hari abari bashyashya nabo bagombaga kuba rokrite. Mu baye basanzwe harimo nka kapiteni wari urangije amasezerano, umunyezamu Andre nawe yagombaga kugira icyo avuga n'ubuyobozi, ndetse n'abandi. No mu bakinnyi bashyashya abenshi mwarababonye, ndetse ndumva munabazi sinabashyiramo umuntu kundi, kugira ngo rero ekipe ibeho no kugira ngo uzitabira amarushanwa yose no kubanza kugira abakinnyi. Izo recruitment rero zarakozwe, navuga ko zahagaze amafaranga arenga miliyoni 140 mu mwaka ushize, nubwo bisubiremo neza ayo mafaranga yose tutarayishyura, kuko hari abakinnyi benshi tugifitiye amafaranga ya recruitment. N'abakunzi ba Rayon Sport bajye babyumva, nta nubwo ari ikintu tuba tugomba kugira ibanga, umuntu abagomba kuvuga uko ari, kugira ngo ejo nuzakubaza uko wacunze ibintu uzabimusobanurire ku mugaragaro. Abo bakinnyi rero iyo umaze kugira iyo ekipe, hakurikiraho noneho kubategura kugira ngo babashe kwitabira amarushanwa anyuranye. Icyambere ni imyitozo. Mu myitozo rero icyo bateguraho, tubaha transport yo kubageza ku myitozo tukanabakurayo. Hejuru y'ibyo ngibyo kandi hari imyenda bagomba kujyana y'imyitozo, hari ibikoresho bakoresha mu myitozo, ariko kizigenza nabagomba kubafasha muri iyo myitozo, aribo twita staff technique. Staff technique rero dufite kuriwe na head coach, akagira umwungirije, akagira coach w'abagardie, akagira abaganga babiri, akagira
ubafasha kwegeranya ibikoresho twita kit manager, tukagira team manager, tukagira ndumva hari muri staff technique niba ntawe nibagiye ari abo ngabo. Hejuru y'abo ngabo kandi ukagira abantu ukozi bo muri organisation mu bintu binyuranye bafasha nanone kugira ngo ikipe igire icyo ibona. Imyitozo ikomeje kuba igihe kikagera match iragera, mbere yuko match iba nuko mutegura abakinnyi mukabashya muri lokale kubera impamvu zikurikira. Ya mbere ni ukugira ngo babe concentré bite ku mukino. Icya kabiri kubakura mu bibashuka biri hanze ya lokale. Icya gatatu ni ukugira ngo bajye muri iyo mood ya match. Izo lokale rero akenshi Rayon Sport ikora lokale iminsi 2. Ubu twari dufite mbere ya match ubu twari dufite umufatanyabikorwa wadufaga ibyumba ariko twishyura amafunguro. Marezoma mu biza byabaye ejo bundi hari parti y'igice cye cyangiritse ku buryo muri iyi minsi ya nyuma nka lokale ebyiri atariho twazikoreye kubera icyo kibazo. Nyuma yo gutegura abakinnyi muri lokale rero bafite ibyo bahabwirirwa, bafite consigne bahaherwa, hakurikiyeho kwitabira umukino rero abakinnyi bajya mu kibuga nyine bagakora ibyo bigishijwe, bagakora bakurikije motivation bahawe n'ibindi binyuranye. Iyo umukino urangiye rero navuga ko phase byibura yo gutegura no gukina umukino ibirangiye. Aho ibyo byose bitwara amafaranga kugira ngo ujye kuri match, kugira ngo uyikine, kugira ngo ubone abakinnyi, kugira ngo bahembe, ibyo byose bitwara amafaranga. Ari nabyo dukunda kuvuga yuko izo dépenses akenshi ziba ziri kabaka mu miliyoni 32 z'amafaranga y'u Rwanda buri kwezi. Harimo imishahara, harimo izo lokale, harimo iyo transport, iriya bisi yacu buri mu 50 ku munsi bya mazutu. Iyo twagiye gukina nka za Rubavu cyangwa se za Huye 250 bita bigenda n'ibindi. So navuga yuko ibyo byose ari byo bigenda bigatuma tugira dépenses zigera ku miliyoni 32 ariko ukibaza uti se biva hehe? Ubwo nicyo cyagombaga kwitegeko icyo rero nahamya yuko reka mvugire ku gihe cy'ubuyobozi bwacu 90% cyangwa 80% y'ibyo reka nanavuge 90% y'ibyo twatungishije ekipe byavuye mu bakunzi ba ekipe. Abantu bashobora kutabyumva ariko umureye wese aho ari yiha amashyi avuga ati nagize uruhare mu buryo bumwe, yabyemera atabyemera, yabimenya atabimenya, ariko yagize uruhare mu gutunga ekipe ye. Urwo ruhare rero rungana 90%. Ndumva reka mfatiye ku mibare ya Assemblée Générale iheruka, ndumva muri Assemblée Générale mu gihe cy'amezi 6 twarabonye ko twakoresheje miliyoni 350 ntabwo nibuka neza imibare. Ariko amafaranga yavuye ku bafatanyabikorwa ni miliyoni 30 muri miliyoni 300 bivuga yuko atagera no ku 10% ku 10%. Andi yose yavuye ku bakunzi ba Rayon Sport mu buryo bumwe no mu bundi. Muri ubwo buryo rero ubwa mbere ni amafaranga dukura ku bibuga. Amafaranga dukura ku bibuga iyo ku mikino twakiriye abakunzi ba Rayon Sport, amafaranga bishyuye kuri ya mafaranga uretse amafaranga 28% avaho ajya mu bigo binyuranye n'abantu dukorana banyuranye, harimo Ferwafa, harimo Centrica, harimo nyiri kibuga, hakabamo n'umusoro wa 3% Rwanda Revenue, andi 72% yose aza kuri ekipe yakiriye. Andi mafaranga rero ni umusanzu za fan club, abakunzi ba Rayon Sport batera Rayon Sport buri kwezi babicishije muri fan club, muri za fan club. Ubu akakanya navuga yuko ku kwezi abakunzi ba Rayon Sport bayiha amafaranga ajya ku miliyoni 5 acishijwe cyangwa aciye muri za fan club. Buri kwezi byibura ayo mafaranga araboneka. Fan club zose zemewe ayo mafaranga araboneka. Hejuru yayo ngayo hari abakunzi banyuranye
umuntu akaza ati njyewe mpaye Rayon Sport miliyoni 2 cyangwa 3 cyangwa 5 cyangwa zingahe ntabwo abarirwa muri fan club ariko nari n'umukunzi wa Rayon Sport abo nabo bagira uruhare rukomeye mu gufasha Rayon Sport kubaho. Hakaba n'indi mishinga twatangiye izagirwamo uruhare n'abakunzi ba Rayon Sport bakoresheje ya karita ya MK card kuri consommation bakora hirya no hino ku ma station ndetse no ku bigo bitwara abantu. Iyo mishinga aka kanya mbivuge rwose ku buryo busobanutse abenshi batubwiraga ko bari murese kugira ngo barebe no ko hari icyo Rayon Sport bazaniye ariko nta kigo na kimwe cyari bwaduhe amafaranga kubera consommation twakoze. Ariko yese ibigo byinshi twaganiriye banyereka yuko yagenze neza ku buryo noneho ubu turi ready nuko twahuye n'iki cyorezo ariko turi ready noneho yuko dushobora gutangira kubona amafaranga avuye kuri ubwo buryo. Andi mafaranga rero navuze yuko atagera ku 10% nava mu baterankunga cyangwa se abafatanyabikorwa bacu. Ayo nayo arahari ariko umukuri ni make. Njyewe nacyo nishimira cyane kuko buriya umufatanyabikorwa iyo guha amafaranga menshi kuri budget yawe nta dependance y'ibitekerezo ugira. Icyo ni icyambere. No kuvuga nta gushobora gufata icyemezo ushingiye we ku byo wumva bikwiriye ahubwo ufata icyemezo ushingiye ku cyo we abona ko ashaka. Kuba rero bafite pari ntoya cyane biradufasha mu gufata ibyemezo twisanzuye. Icyo ni icyambere. Icya kabiri navuga yuko wa muco twatojwe na leta y'u Rwanda yo kwigira waratuyobotse. Rayon Sport irigize nyine niyo mpamvu abakunzi bayo bakontribuwa ibirenga 90% kugira ngo ibeho. Kwigira kandi bigajyana no kwiha agaciro. Buryo wigize ufite n'agaciro. Aka kanya niyo mvuga ngo nshobora gufata icyemezo nka president wa Rayon tugafata icyemezo nka komite dushingiye uko tubona cyangwa se dushingiye kuri mandate twahawe n'abadutoye tukagifata biba bishimishije. Nicyo kintu cya kabiri rero nakundiye muri ibi bintu byo kuba yuko abakunzi ba Rayon Sport bafashe ownership kuri equipe yabo bakumva ko ari iyabo bakumva ko ari bigomba kuba ari bo bagomba kwitunga. Kandi njyewe biranashimisha. None se niba aka kanya turimo kumubiza amafaranga y'umushahara w'ukwezi kwa kabiri twarahembye andi mezi yose yabanje ku bwanjye numva ari intambwe ikomeye abantu bakagombye no kuba babona ibikorwa bakora. Kandi mpamya yuko niyo tutagira iki kibazo cya coronavirus aka kanya rwose mu kwezi kwa kabiri kuba kwarahembwe. Ariko ibyo byose nta bandi mbikesha ubufatanye bw'abakunzi ba Rayon Sport. Ariko ikintu gikomeye ownership bagize kuri equipe yabo bakumva ko ari iyabo bakumva yuko ari bo bagomba kuyishyigikira. Aho ngaho nkabariho musubiriza ngo tuvana hehe navuga ngo dukura ngo ahantu ha mirongo mikuru hari amafaranga ava ku kibuga sinzi wenda average ku kwezi mwavuga muti angana gute kuko n'ikipe yakiramo imikino 2. Iyo urebye ku kibuga izi match ntoya uko mbibona ku mibare Centric iduha ubona match ntoya ni miliyoni 6 7 5 enye ubwo afata average ya miliyoni 5. Akenshi rero muri shampiyona mu kwezi twakira kabiri uko natwe izindi nshure byitwa twagiye hanze byibura miliyoni 10 ubuzizeye yuko nukina match shampiyona miliyoni 10 uzazibona zinjiye zivuye ku kibuga. Washyiraho avuye fan club zikaba 15. Noneho asigaye burya aracyabura ndi nka 17. Wakiyongeraho n'abafatanyabikorwa. Abafatanyabikorwa reka bisobanure neza. Kuva ngeze ku buyobozi anyway wenda turagira naho kugeza ubu mu buryo buri official Rayon Sport Football Club kuko hani niyo turi kuganiraho none ahangaha ifite abafatanyabikorwa bangahe batanga ibingana gute kuko hari kimwe mu byo mwatangiye abantu bakajya banikanga bakavuga bati president akavuza ibintu byose cyangwa akavuga ibintu byose
ariko byageze aha abantu barabimenyera kandi ubona ko nta n'ikibazo kirimo akenshi Sidiki ni izi resete ziva ku kibuga abantu bajya babona raporo ya Centrica abantu bajya bayibona tujya tubona umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sport cyane cyane twebwe nk'aho duhurira mu ishyirahamwe ry'abanyamakuru ba sport kuko asanzwe ari n'umunyamakuru nawe aribamo Jean Paul bayitugezeho bakavuga ati muze kubwira abakunzi ba Rayon Sport ko umusaruro bazanye ku kibuga ari uyu nguyu nongeraho naraguciye mu ijambo iri mu makipe yonyine hano mu Rwanda atwereka raporo umusaruro uvuye ku kibuga abandi sinzi icyo mwikanga ko ari ibintu biri public biri aha amakipe nayo ko ngiye buri gihe Rayon Sport yakinnye mbona yo yinjije aragaragara nta bantu ririmo ko 5 7 match ikomeye ukabona zabaye 11 cyangwa 8 gutyo bitiwe n'abantu baje ku kibuga abafatanya bikorwa kugeza none aha President Sadat mufite mu ikipe ya Rayon Sport nibyo batanga niba atari ibanga byo bihagaze kugeza ubu ngubu reka mpere ku mufatanya bikorwa mukuru birumvikana ujya gutera uburezi nyine ahera aho ngaho ibukuru kuko umwe yivuye ibukuru kwira hose niko abanyarwanda numvise bavuga Skol rero navuga yuko ubundi mu masezerano ahari yakagombye kuba ihari Sport miliyoni 36 ku mwaka hakiyongeraho jazz twambara baha agaciro ka miliyoni 20 cyangwa se 20 by'amadolari by'amayero hakiyongeraho ikibuga dukuraho imyitozo hakiyongereraho ubwo ni dorotwari ariko tudakoresha tudakoresha nkeka ko ari ibyo ngibyo muri izo miliyoni 36 muri uyu mwaka twasanze hari ideni ryari rihari rya miliyoni nkeka yuko ari 33 zagombaga kwishyurwa ideni za Rayon Sport 32 cyangwa 33 umuterankunga mukuru yaratanzeho nk'ideni ibyo rero tukaba twagomba kuryishyura ni ukuvuga ngo amafaranga twagombaga kubona ava kuri umufatanyabikorwa witwa Skol ntayo twabonye ni cash ahubwo twabonye mu kwishyura umwenda Rayon Sport yari ifite ikindi gice wenda gisigaye ubwo nicyo dutegereje kuzabona kuko ni par saison kandi saison igomba kurangirana n'ukwezi kwa 5 bivuga yuko saison isigaje amezi 2 icyo gice rero cy'amafaranga asigaye miliyoni 30 hafi n'ebyiri cyangwa n'eshatu gutyo nacyo kigomba kuboneka muri aya mezi ariko ntacyo ntabwo turakibona ntabwo mwabonaga amafaranga ntabwo twabonaga nta mafaranga mwabonye nta mafaranga twabonaga ava ku muterankunga kubera kwishyura iryo deni ariko ntangariza abakunzi ba Rayon Sport kw'iryo deni ubwo ryamaze kwishyurwa ubu byibura turi clean hagati yacu na Skol nta kitubaza nk'umwenda ahubwo wenda butimo kwibaza amafaranga asigaye kuri saison ya 2019-2020 abandi bafatanyabikorwa hari Radiant ubwo ntangiye igice cy'abafatanyabikorwa ariko dukorana ku bintu by'ubucuruzi no kuvuga bakagira ibyo bacuruza bakageraho percentage bafataho dufataho mpereye kuri Radiant rero navuga ko umwaka ushize ku makomisiyo twakuyeyo kujya ku itariki 31 z'ukwezi kwa 12 ubwo ariko ni situation y'umwaka wose kuva mu kwa mbere ntago ari ukuva igihe twatorewe ndumva twarabonyeyo amafaranga ajya ku miliyoni 14 undi mufatanyabikorwa ni Airtel nayo ndumva ari paka tugira ya Airtel nayo yatwinjije amafaranga ajya ku miliyoni 3 n'igice cyangwa 4 ntago nibuke neza imibare abandi rero ni ubufatanye twagomba kujyana n'amastation ndetse na Ritiko kigo gitwara abagenzi ducishiye kuri MK card iyo MK card kuko yari system nshyashya mu Rwanda abafatanyabikorwa benshi bashaka kubanza gukora trial ngo barebe ibyari byo barebe feasibility yabyo abenshi rero nta kintu baraduhaho ariko nuko indi bibazo byajemo twari twavuganye nabo hafi ya bose yuko uku kwezi batangira kugira
icyo baduha. Ubwo navuga Gazoyiro, Mogas na Ritiko nibo dukorana kuri ubwo hari buryo. figures zaba bari bamaze wenda kubabwira Figures zirahari nko kuri Mogas ni ukuvuga ngo byibura twanywaga litiro 120. Nk'uko nari maze kubivuga, abafatanyabikorwa dufite cyane cyane ku bakoresha MK card ntago baratangira kuduha amafaranga runaka ku byo twumvikanye. Twasaga nkaho turi muri trial cyangwa se mu igerageza, ariko hari uruhare abakunzi ba Rayon Sport bagaragaza. Usanga nka amasitasiyo anyuranye aho banywa litiro zirenga 150, 120 ku kwezi. Ibyo nabihamya kuri sitasiyo 5 za Mogas zikorera hano mu mujyi wa Kigali. Kuri Ritiko ntago mfite imibare ifatika, ariko nabo batubwiye ko hari ikintu kinini bungutse mu mikwanire yabo na Rayon Sport, akaba ari nayo mpamvu abo bose bemera yuko bazava mu gihe cyo kugerageza, ahubwo noneho bagatangira kuduha amafaranga. Ntanibagiwe sitasiyo ya Gazoyiro nayo dukorana, ndetse n'izindi tugiye gukorana mu minsi iri imbere, kuko nazo zirahari. Navuga yuko rero kuri iyo kote ntago nakwigaya cyangwa twakwigaya nk'abareyo, kuko icyo tweretse aya masosiyete dukorana ni kinini, ahubwo faze igiye gukurikiraho nuko natwe noneho tugira icyo tubikuraho, izo consommation dukora zikagira icyo zitwungura. Ntanibagiwe yuko noneho muri gahunda dufite cyangwa se twateganyaga harimo noneho no kwagura izo kada zikoreshwa zigashyirwa mu supermarket, zigashyirwa mu maresitora, mu tubari, ahantu henshi hanyuranye, kuko twamaze gukodaringa PS zijya kuri 500 zigomba gushyirwa hirya no hino mu bafatanyabikorwa tuzabona, kandi bikazatubera igisubizo. Mbere yuko nsoza ku icyo kintu rero cyaho dukura, ubu hari uburyo bushyashya nanone twashyizeho bwa kanyenyeri 310 urwego, aho dukangurira umukunzi wa Rayon Sport wese kudufasha bicishije muri ubwo buryo, aho ashobora gutera inkunga ekipe ye aho ariho hose mu gihugu hose, ahereye ku giceri gito cyane, igiceri cy'ijana, akaba yatera inkunga ekipe ye. Ekipe ye rero iramukeneye, kandi ubwo ni uburyo bwizewe. Amafaranga ava kuri konti y'umuntu akajya kuri konti ya Rayon Sport iri mu masosiyete y'itumanaho. Ubwo nirinze kuvuga amasosiyete kugira ngo ntaza kwamamaza hano, cyane ko twe dukorana na Airtel, ariko n'abandi n'indi sosiyete barayizi hano mu Rwanda, kuko Airtel nagiye naduha n'ubwisanzure tukaba twanahamagara n'abo bandi baba handi. Okay. Ubwo rero icyo navugaga nuko umukunzi wa Rayon Sport yahawe umwanya wo kuba yatera inkunga ye ekipe acishije kuri ubwo buryo. Twararebye rero dusanga gutangariza abakunzi ba Rayon Sport konte ngo mujye mushyiraho amafaranga, umuntu arakora urugendo ava aho atuye agiye gushaka banke cyangwa agiye gushaka umwagenti, tubona biragoranye. Fan club ntago zirakavaringa igihugu cyose. Tuza gusanga rero umuntu kuba afite telefone mu ntoki ze afitemo amafaranga, bishoboka yuko yatera inkunga ekipe. Nibwo twashyizeho uburyo bwa kanyenyeri 310 urwego, aho umuntu atanga amafaranga yose ashoboye kuva ku giceri cy'ijana, ariko ntabwo ari cyo cyonyine gitangwa, 200, 1000, 500 kugera kuri 2,000,000. Umuntu ntashobora kurenza 2,000,000 ku munsi atera inkunga, ariko byibura hagati aho hose umuntu ashobora kuhateramo inkunga. Ubwo buryo rero nkabona nabushishikariza abakunzi ba Rayon Sport cyane ko muri iyi minsi buranoroshye cyane. Kanyenyeri 610. Akanyenyeri 610 urwego, ugakurikiza amabwiriza. Ubwa mbere bakubwira ikaze ku kigo kibidufashamo cyitwa MK Sky Vision, ugushyiramo rimwe wamara kuyishyiramo bakakubwira hitamo ekipe, ni Rayon Sport aka kanya irimo yonyine, nayo ni rimwe. Wamara kuyishyiramo rimwe ukagera aho bavuga ati urashaka gutera inkunga, ubwo ni rimwe nanone, bakakubwira noneho umubare w'amafaranga, ukaza gushyiramo pin yawe, ugatera inkunga Rayon Sport. Icyo nabwo ishishikariza abantu cyambere nuko
aribwo buryo bworoshye ariko bunizewe kuko ntago ibigo dukorana by'itumanaho byagira umutima wo kujya kutwiba ayo mafaranga. Ni ahantu hizewe kandi natwe iyo tuyakuyemo tuyerekana icyo twakoresheje nk'uko n'ubundi bisanzwe. Abashishikariza rero abanyarwanda bose, abakunzi ba siporo muri rusange, abakunzi ba Rayon Sport by'umwihariko, yuko cyane cyane muri ibi bihe bitoroshye bakoresha ubwo buryo kugira ngo ikipe irusheho gukomeza kubaho kandi binadufashe gukomeza gutunga ekipe muri ibi bihe bitoroshye. Hari abavuga ati natwe wenda turi mu bihe bidasanzwe ariko turacyariho kandi twavuze yuko ekipe tuzayirwanirira haba ku manywa cyangwa nijoro, haba mu mvura y'amahindu cyangwa ku izuba ry'igikatu, haba mu byiza no mu bibi. Aka kanya rero ekipe iragukeneye, umukunzi wa Rayon Sport aho uri hose, kora ibishoboka byose kugira ngo ekipe ibone uko ibaho, ukanda akanyenyeri 310 urwego ubundi ugakurikiza amabwiriza. Biroroshye cyane kandi birafasha ekipe yawe. Kuva mu bitangiye bimaze gutangiye impact. Uyu munsi turi ku munsi wa 4 dutangiye campaign. Nabonaga report mu kanya mbona yuko turi kuri 2,340 hari cyangwa na 30 bingahe niba ntiruka neza, 2,640. Bivuga yuko ujyanyije uko byatangiye wenda birimo kugenda bigabanuka ariko wenda n'abantu benshi bari batarabimenya. Tunabashimira kuba muduhaye umwanya nk'uyu nguyu, ni support muhaye siporo y'u Rwanda. Ariko abanyarwanda cyangwa se abakunzi ba siporo n'abakunzi ba Rayon Sport by'umwihariko babyumve yuko 2,300 bimaze kugera kuri konti ya Rayon Sport. Ni amafaranga atari makeya muri ibi bihe, adufasha kugira icyo duha abakinnyi, adufasha kugira icyo duha aba staff technique. Ibyo byose rero birafasha ekipe, niyo mpamvu nakangurira buri muntu wese yuko yabidufashamo.